Nahanga se muze. Nahanga dore bari mu nzu hariya. None se hani ni wawe. Aha ni iwanjye ni mu rugo rwanjye. Nagize naho yaje gusaba. Oya ni iwanjye rwose mu rugo rwanjye iranze umukozi uyibamo yanze kujyamo tuba ahubwo ajya mu nzu umukozi abamo. Arakubwira ngo asiko mbona bushaka. Fungure. Aha zamufasha. Aha singezo zantumura ha. Aha ni murebe. Murebe naje ko zamufashe tureba. Muri hema. Singuza amufashe dore badasohoka. Okay, tarangiza zaba. Soka. Buretse muze utarwana, buretse utarwana buretse. Tarangiza Aranaryamye. Nakubwiye ntucinye badasohoka. Yamwa ko mwanza gukingura. Aho nakubwiye ntucinye umucinyuma kako hakanu singufashe. Wamba kubarira iki? Mubarira wareba mpayaba. Buretse nturwane. Reba. Ntasoni. Ya. Nakubwiye ngo nzagufata. Bura ntago ziri kumurya. Nakubwiye ngo nzagufata. Sari kumurya. Nakubwiye ngo nzagufata. Ibintu ntabwo biri buturi. So, tayari rero. Kameraman mugiye kwiranje. Ntasoni. Yewe gawe Reka zikurya nyine. Reka zikurya sha wumve sha. Yewe mugabo. Waramutse. Hano ni kwane. ntabwo ari wanjye Byagenze bite rero? nafatiwe mu cyaha cy'ubusambanyi Jere kugira ngo tubashe kuganira nawe tumenye uko byagenze ikibazo yahuye nacyo wamufatiye umugore angari kumusambanya niyo mpamvu tugiye kubona kugira ngo tubashe kuganira nawe byimbitse. Meze ute? Sava. Kangufashe. Duhamagaye gitaraga nitubwira ngo uradushaka hari ikibazo cyabaye mu rugo iwawe byagiye. Amakuru nsanzwe nyafite ariko nabuze ibimenyetso ariko none ubona n'ibimenyetso birahari ndetse n'urukusamunyiriza umugore nawe bari kumubu tuvugana bari kumubu ariyo mpamvu bayibitabaje nk'abanyamakuru. Kuva ryari wumva ko umugore wawe asambanywa n'undi bimaze igihe ariko nabuze ibimenyetso. Tugende. Ibimenyetso byabonetse gute rero kugira ngo bihure n'uyu munsi ubone ibimenyetso tunaduhamagara tuzi byabonetse gute ibyo bimenyetso kugira ni abantu b'abaturanyi bagiye nifashisha nibo bagiye bampa amakuru ubwo biba ngombwa ko nanjye nifashisha n'abaganga babifitemo mu bushobozi. Wagiye urareba se cyangwa wumvise amabwire utanareba ko ari byo byanyabyo n'ubari mu nzu nabakingiranije rwose ubwo twamwita umusambanya n'umusambanya barimo ndani umugore wawe ari kumwe n'umusambanya mu nzu mu ndani umugore watabikora cyangwa n'inshuro yamufasha n'ubwa mbere mufasha ariko nkama makuru nsanzwe nyafite narabuze ibimenyetso. Noneho ubu ngubu aho bibereye wavuze utereka amagara itangazamakuru noneho urumva umeze ute ugiye gukora iki uwo muntu ugusambanyiriza umugore ukawumufashe ku bwa nyuma na nyuma noneho wende tudatinze uko byagenze ndetse tubwire nyine n'icyo ugiye gukora kugira ngo ubashe kurekera cyangwa se ubashe cyangwa se umugore wawe ugire n'ikintu mubwira nyine ku bwiyongezo rero byaba byiza ahubwo muze tujyana Muyamuritse na sikaye no muze mwaramutse. Ko byagenze bite? n'umuntu Sambana. narabuze ibimenyetso ariko nifashisha abaturanyi bo bagiye bampa amakuru nifashisha n'abaganga babifitemo ububasha. Ubu rero byabaye ngombwa ko noneho nza kumufata asambana n'ubu namukinyirije mu nzu n'umuntu basambana ariyo mpamvu nifashishije abanyamakuru N'umusamanya we. Nase muze kumva nukuze ubwo ngubwo umugore wawe gucinya inyuma byagenze. Mufitanye abana se? ntabwo mbizi ugere mwabibaza hari aho utangira ubwo nawe hari aho utangira ubwo birashoboka nyine bagomba kubivuga njye ntabyo Buretse ushaka kubwira ikibazo afite niba ushobora kuvuga icyo kibazo wenda kirimutera niyo mpamvu nanjye nifashishije abanyamakuru kuko nzi ko nta kintu na kimwe ntakora mufitanye abana. rwose Wari mu nzu ngubu. ubu namukinyirije mu nzu Kamera mukurikije. Tugende rwose. So guys. Dukomeze imbere se muze. kubaza imbere Nahanga se muze. nahanga dore bari mu nzu hariya. None se hani ni wawe. Aha ni iwanjye ni mu rugo rwanjye. Nagize naho yaje gusaba. Oya ni iwanjye rwose mu rugo rwanjye iranze umukozi uyibamo yanze kujyamo tuba ahubwo ajya mu nzu umukozi abamo. none se umuganga rero watubwiye
umugabo dore dahasinguje ngo umugabo nguyu umugabo dore nguyu buretse gato wamugabo waramutse mwaramutse neza ariko buri muze kugiye kwandagaza umugore wawe ntabwo ari kumandagaza ni kugira ngo igisi cike urumva mutarite mutandukana bibaye na ngombwa byaba aramutse adasabye imbabazi wamugabo ibi ni byagiye ni ukuvuga ngo jya uyu mugabo yaranyiyambaje ambwira ko umugore ari kumuca inyuma byabakomangiye banga gufungura noneho njyewe nabwo yatereka mbafunguze ku gahato niyo mpamvu nohereje izi nzuki ubu ziri kubinjirana ziri kunyura no hariya mu makositara ngizi urabona ukuntu zimeze kamera makuru mutazana mu ndoshya namwe oya ntabwo ziri bubarye izi ngizi zigendera ku itegeko ryanjye ntabwo nta muntu uzirarya n'umwe murimo zatangiye kunzira oya ntabwo ziri bubarye none ubu ugiye kugenda bite se yewe ngiye kuzibakuraho maze mufate kandi banze gufungura bari mu nzu barafungura ntabwo ufite wa mugabo ntabwo rwose ko umuganga ndamwizeye ugiye kwa mpamvu turebe ko bitakunda kamera mama muzi imbere mwicoro yo nyine shaka kameramani batinye asiko murabushaka fungure aha zamufasha singiye uzanze kumura aha ni mure mure ntaje ko zamufashe turebe muri hema singuza zamufashe dore badasohoka okay dore ngizi zaba soka wa soka soka buretse buze utarwana buretse utarwana buretse dore ngizi baranaryamye ana kubwire nakubwire ese ko badasohoka yamwa ko mwanze gukingura ana kubwire ntucinye umucinye mbaka kugo hakanu singufashe wamba kubarira iki mubarira wareba buretse nturwane reba ngareba ntasoni ya nakubwire ngo nzagufata bura ntago ziri kumurya nakubwire ngo nzagufata zari kumurya nakubwire ngo nzagufata ibintu ntabwo biri buturi so tayari rero kamera mama ugiye kwiranje nta soni yewe gawe reka zikurya nyine reka zikurya sha wumve sha yewe mugabo waramutse hano ni kwande ntabwo ari iwanjye byagenze bite rero nafatiwe mu cyaha cy'ubusambanyi uwo mugore se mwari muziranye twari tuziranye none urumva umeze kuba ufatiwe mu cyaha kandi baguteje n'inzuki umeze nabi ni mu ngiro byagutunguye byagutunguye wa mugabo ukoze ibikira mbona sigaho nakubwiye sha mbona ari danje kamera mama wicunge man ndabona reka zibarye nanjye nicyo kibazo ziri gukuruma reka nze mbashyira mu mutima reka mbatabare ntabwo uzongera muzongera kuvuga ngo ntabwo mubusambana kuki mwari mwaza gufungura kuki mwari mwaza gufungura mwari mwaza gufungura nzagufata ngo ntusaba singufashe akujyane kujyane shere cyese umuntu agira abashari bangahe ndabandaya ashijyane mu cyumba cy'umukozi ariko mu nzu y'umugabo wawe mwese wa mugabo bigiye kugenda bitunguka ikintu kigiye gukurikira uyu mugabo twavuganye yuko akeneye kugira ngo amenye ko umugabo amuca inyuma ageze hano yanga kubafungurira ariko se murabona mutari gusenya ingo z'abandi ntabwo ari ukuzisenya ariko uzongera uri gusenya urugo n'uyu kandi tunafitanye amasezerano hari amasezerano nagiranye n'uyu mugabo yuko biragenda bite rero twagiranye amasezerano yuko atagomba kumwirukana agomba kumuha imbabazi kandi uyu mugore nawe atazongera umuntu wese muzeyi bo bari banze gukingura niyo mpamvu nanjye uyu mugabo yampamagara ari kureba bari banze gukingura kuva kare mpamagara umuganga ariko uri gusoza gahunda y'amagatiza bagufatira mu masaa moya na 40 narindi kure banze gukingura nibwo nahise negeka zino nzuki ziza zibafatiramo hano none ubu ushatse ntiwazitegeka zikabaza ngiye kuzitegeka aka kanya ahubwo zigende byarangiza ushatse ntiwategeka zikamuriye zikamwica nacyo ya twabivugana
nawe gira icyo ukora basi. ese umugore Njye izi hari ikintu abantu batazi ntabwo izo ari inzuki zisanzwe n'inzuki ntegeka wadushuje se basi wakifukuye se oya bikuruma ziri gukuruma nizikurya tone nizikubabarire zikubabarire none se tubwiza ukuri niki cyari gikorera ibintu n'umusaza ase muze umugore wawe minota mwitaho nyama ntayo nguha yaguha angahe oya kuri konti hari hangahe singuce amafaranga kuri konti kone nizo amafaranga cyangwa muze ariko minota azwita ku mugore mu rugo nguyu nabeshe umugore ko numva akiri muto ningeso yamubase n'ingeso ningeso yamubase nta kintu abuze konti iriho amafaranga ibiryo birahari iminini irahari imaze arahari girira ibanga wa musaza nyine ubwo byarangiye bari banze gufungura nanjye sinarindi hano hafi ntacyo nawe undi mwanzuro nari gukora uretse guhagurutsa izi nzuki ngo zize zibafatire mu cyuho muganya hari ibintu byize mutaza kuzinyura none izi si inzuki ntabwo byizeye mutaza kubinyoherereza wongeye okay none ngiye kuzitegeka zongere zisohoke kwanza jewe ubwanjye ngiye kuzitegeka kugira ngo nkwemeze ko ari ingenzi itegeka zimuveho zigende zimuveho zinjyeho nzijyana aho ngomba kuzijyana reka twigendere utazidushyira ntabwo ndazibashyira yego ariko uriya mugore uri kwihisha umada uzi kuganiriza nawe umudamu simba tutavuganye simba tutavuganye kamera mari hariya ntabwo uzongera okay ntuzongere niwongera uzapfa nuramuka wongera uzahita upfa papa ngwino si wowe bari wanze kugufungura kamera mahungire uri umugabo ngenda ashaka kumubaza uri tayari hari ibibazo ngiye kubyabasa ibi bintu urabona atari uburozi ntabwo iba ari uburozi izi ni imbaraga zidasanzwe n'ubuvuzi hari abenshi bavuga ko ari ubupfumu icyo umuntu ataza akita uko ashaka edayini abajya bemera gufungura kubera bano bantu bari hano nta nubwo njye mba nakoze ibi ahubwo nanjye sinari mpari hagera uyu mugabo ubanza kumukingurira arambwira ati njyewe bamfatire none si ibi bintu biremewe ibi biremewe biremewe aka agapira kawe hindukira ndebe ibintu ndimo ndabona Rwanda network mwaba ufite ibyangombwa noneho si abantu uzi ko bari seriye umuntu ashaka kwibaza uburyo ubikoramo uburyo uvuramo umuntu ukamuteza izi nzuki niba ari izo ukoresha mu buzima busanzwe kugira ngo ubashe kuvura umuntu indwara iyo ari yo yose cyangwa ufite ubundi buryo ukoresha kugira ngo ubashe kuvura umuntu ndongera mfite uburyo nkoresha bw'imbaraga zidasanzwe urabona inzuki nzibakuyeho nzishyize hariya zabavuyeho urabibona iyo ngiye kuzivana hariya nongere njye nzishyireho zikujyeho zinjyeho njye nzijyana iwanjye izi nta nubwo ari inzuki zisanzwe izi ni inzuki zanjye nkoresha mu buvuzi gakondo ndazitegeka bivuze ngo uzikoresha icyo ushaka nzikoresha icyo nshaka none ku muntu utari mu Rwanda wenda uri mu mahanga umuvura gute n'inzuki uzohereza hanze umuntu yakibaza uburyo ushobora kubikoramo ukoresheje inzuki umuntu tutari kumwe akenshi nifashisha ifoto ye noneho nkabona gutegeka ibyo ndategeka ukoresheje inzuki nakoresha inzuki nakoresha imbaraga zanjye zidasanzwe biterwa n'ikibazo afite hari indi miti ufite yaba ari iya gakondo ukoresha itari inzuki wenda ndayifite uraza kuyitwereka nayo ndayibereka niba bikenera abantu benshi baranzi n'ukuntu nsanzwe mvura barabizi si ubwa mbere abantu bambonye amatsiko mwari mufite ngira ngo mwayashize murabona ko nazibakuyeho namaze kuzishyira hariya rero yongeye kuzihakura nge nzijyane aho ngomba kuzijyana none se kuki zitaryana nk'ubu ntabwo zaryana njye nijya nzitegeka urazibwira ngo ntimugire umuntu zibwiye ngo zikurya zahita zikurya nanjye nicyo nibwo bwoba nagize hazagira umuntu uza afite umujinya undi muntu buretse gato zibwiye ngo mugende mu mumfatire ntarenge metero 3 wumva ntabwo yahare buretse abantu muri no minsi banga abandi nta kintu bapfa sibyo ngiye nkaza niba hari umuntu duturanye ko ntashaka iterambere rye nkamugira umujinya nkaba nakwifashisha ubwo ntiwamuhemukira reka mu buvuzi gakondo nta kurengana kuhaba umenya gute ko nta murenganyije ndabanza ngasuzuma njyewe urasuzuma ntabwo nakwizera ibyo umbwiye ko ariko kure ngenda banza nkareba ibyo umbwiye se nibyo ariko nk'aba nta nubwo banahakana kuko barafashwe ibibazo by'ubusambanyi ko byeze muri ino minsi rero nkaba mbona mugiye kujya musenyera abantu mubatamaza se ubu ntabwo ubusambanyi ari ubwa none
abemera gikristo bahamije yuko kuri uruyuki ruri kunzengurukaho cyane n'ibituze n'urw'iyizire iyizire ruyuki rwanjye nubwo bwa Yesu barasambanaga ngo bigeze kumujyanira umugore wasambanye si ibyubu uzi ukuntu yababwiye yaranamubabariye niyo mpamvu n'uyu mugabo agomba kubabarira umugore aramubabarira kamera mwa mukiriro hano mbese nanjye mwese muze kirira kuri umusaza mbanze muze kantu urumva umeze ute hanyuma rero umugore wawe uramwandagaje nta ruko umwandagaje tunashaka no kugira ngo nawe abone ko nayinsanzwe mbizi ko yakanaga ariyo mpamvu nifashishije ubushobozi bundi budasanzwe ubona nifashe n'umuganga ibimenyetso nange murabireba ariko yemeye gusaba imbabazi nk'uko ngo yabivuze ati Yesu yatanze imbabazi nanjye mwanya ngomba kuzimuha ha muze ndabona uri mukuru uzi ko ibintu by'ubupfumu noneho najye nabyemera bibaho ariko bibaho bibaho rwose kugira ngo namwitabanye namuzi ibyo akora si byinshi n'ibisanzwe ese murasubirana buriya muri gusa nasaba imbabazi rwose nta kibazo ariko uramuhanya wa muntu n'abandi bose barebereho yongeye bwa kabiri twahita dutandukana burundu ese mu rugo muri gahunda urazibasha buriya siyo mpamvu yaguciye inyuma cowa rwose nditayana ni ingesi iba yarabase umuntu ni ingesi so guys ndabona bitoroshye zanzu kamera mama ukiri kuri zanzu cyakigo mwakimure mu nzu mbona none asaremera gusoka ese umugore wawe yanze kwigaragaza kubera yacakebwa siko zanzu kizamusha twongera sha urazikora ku gikuta uzinegereza ndazikora ku gikuta nzishyira muri kamera cyangwa nzishyire mu gikapu izi ngenda zitegeka nshatse nazibwira muze tugende mujyana mu gikapu ujye mu rugo ndabasangayo mumfatire uyu muntu yahemutse nta hantu wazicikira hari umuntu muri mu ruki rwariye muvugisha ukuri n'abaturage hari uwo rwariye kagenda cyafite ubwoba muri mwari mu ruki rwariye ngo njye kumuvuza izi rero ni izanjye ntegeka ntabwo ari inzuki zisanzwe twaganira nta kibazo twaganira ibintu by'ubusambanyi n'ahabigiraniye bibaye rwose none si iyo bandagaje umugore mugenzi wanyu gutya muba mwumva bitateye ikibazo ko ni byiza kuba abaganga baraje baje barabandagaza umugabo wawe nawe yasambanye biriya babimukorera ingoda kuko aguca inyuma atagukunze ntabwo yaguca inyuma agukunze none se uno muntu namubabarira bitewe nuko yasaba imbabazi kuko guca ni kuja ku karubanda rwose ariko ibintu si uburozi se oya ntacyo bitwaye rwose urya abanyabyaha bakwiye kuja ku karubanda ese naho hari undi muntu wakora ibi bintu nyine baje babonye gutya ntabwo babyongera kubikora inama urasambana cyane se sinzi nyine mu isi yose ntabwo byoroshye so guys nuko bimeze rero numva ko ibintu bitoroshye ariko uko byagenda kose nari nabanje kugira ubwoba nzi ko izi nzuki zakica umuntu ariko hari ari zeni ngufu cyangwa zeni imbaraga z'aba bantu none ese wenda agenda tutavuganye nabemerera amavugana cyangwa tayari ndamwijanye muje zanzu kizagiye mada wa mugabo yagiye uzi kuvugana n'abantu no gusambana icorosha ni iki aba bavugishije ra wadushuje tuvuga se bakiranye wabyese tukavugana se nta soni ngo basikureho ikuvureri tunakubona iki cyamenya kiba ari danje yakubabariye yewe ubu sura jonyine mu mudugudu ra kimbuga yuzuye abantu hari abagore hano hanze twagusaba imbabazi humura naziguhaye ariko kandi nyine umenye ko nanjye ntoroshe ntabwo nzongera sheri nanjye umenye ko ntoroshe nakubwiye inzira ngenda ni nyinshi nzagufata nkoresheje ubuhanga n'abahanga tibibaye se none se uraryama kugeza ryari ntabwo urabyuka vuba
ndabyuka ariko abantu bagiye. ufite isoni se Isore namwaye cyane. reka twigiye sawa urakoze guys ngira nuko bihagaze rero tugiye murandika mbihagarikira aha ngaha ndabona ibyahari ibindi rwose ni izindi mbaraga hanyuma papa ndabona dusa n'abatujemo wacururutse se utangiye gucururuka ndagira ngo tubwire kuba wavuze ati reka ndeke abanyamakuru babona ibi bintu byakujemo ibintu maze igihe bivugwa nkuko nabibabwiye nkabura ibimenyetso byari byazanye amakimbirane menshi mu rugo ndetse hagati y'abana bacu hari harabonetsemo bamwe bakajya ku ruhande rwa nyina bati mama ari kubesherwa abandi bakagera ku ruhande rwanjye babonaga ibintu biri kuba ubwo rero niyo mpamvu nagisemo kubigenda biganiza abantu b'inshuti zanjye umwe inshuti zanjye arambwira ati nge nzakurangira umuntu w'umuganga ushobora kuza gufasha ibintu niba uri kubeshera umugore wawe bizamenyekana nimba kandi nabyo niba bikora nabyo bizamenyekana nuko yampuje na muganga rero ubwo muganga turahura ndabimuganiriza kumubwira uko byagenze ko bimeze amanimanya kanimero yanjye n'iy'umugore ati biriya byanga byakunda ati igihe bazaba ari gusambana ati nzabimenya n'abaturanyi rero bose rero bizune n'abategesheje bati nyamuneka nimuzaboneka mwongeye kubibona muzambwire ubwo nuko naje kumenya abaturanyi bampamagaye nanjye nibwo naje kubwira muganga mpamagara muganga ndavuga nti ntawe najye yongeye nyine kubita itazaba nk'inkuru wenda by'amagambo bitanifashisha namwe abanyamakuru kugira ngo namwe muhagire murebe ko ibi bintu bimeze ko ari bikuri koko yari bihakanye yaratsembye rwose byararangiye ngo igikuba kiracitse nkagira ngo n'umuntu bafashe ariko nakira aho kugira ngo umuntu asambane yakwiba biramwaje kure tutakwiba umuntu ufite abana bakuru utagize ikintu abuze ariko ugasanga yishize ku gasozi ugasanga ni inda y'umuntu ukuze kuriya uko ugaragara urabona ko uri umugabo ukuze ndetse na madamu nuko tusamanye ariko uko biri kose nawe agomba kuba akuze wowe ntabwo bikugaragaje muri rubanda kusebye ko umugabo kuteje nyine umugore w'abantu urabona ko abaturage bari bahuruye wowe ntabwo biguteye ikimwaro kuba umugore wawe yasambuye akamushyira ku karubanda n'ubundi byari bisanzwe bizwi nabo bari basanzwe babizi ayo nabo bajyaga bampa amakuru ubwo rero bakabihakana ariko ubibaye ngombwa ko ibyo bambwiye nibyo bari bazi bibaye noneho inkuru ibaye impamvu ngo ntazongera kubihakana n'ababikekaga ndetse nibo bajyaga bavuga ngo ni kubeshera umwana wabo biragaragaye ko ibyo mvuga ari ukuri koko ikinyoma kikihagaragara ku bijyanye n'uburyo wumvikana n'umuganga wenda ntago bitureba ariko umuntu yagira amatsiko uburyo mwumvikanye cyangwa se ikiguzi wamuhaye kugira ngo agufashe kugira ngo nawe dukurikiye bumve niba wenda bihenze cyangwa bidahenze cyane ubwo rero watubwira uburyo bihagaze kugira ngo yagukurikirane muganga we ntabwo nabivuga ngo wenda twavuganye iki ko yambwiye ati ngewe nzagukora nzakubwira wenda uko bizagenda ntabwo ariko numvise ngo bafashe abantu bati ngiye ngwino mbanze ngukorere umuti kuko muri abantu biba abantu akavuga ati genda banze ngukorere ibyawe hanyuma uhigurire ibwo ntago namenye ko cyazambaza ntago nta kintu yigeze nce isakusara cyose umva rwose nakimuha icyo yambaza cyose nakimuha kuko ibintu bigiye hagaragara kandi ubu nari mu mutima wanjye ndatuje bigiye gutuma mbana niba wabo neza bavuga ko umwana wo mubeshira ikibazo nagize ibi bintu bizasenya ingo nyinshi abantu ngo rega ngo nawe ngo muri sayidira ugasanga rero niba ugiye guca inyuma uruhande ku mugore ngiye numva abantu bakuru nabagira inama yo kwenda bajye bagira ibanga ngiye mpamagara bari akazi nyine mitatu ndabigaragaza nyine ibi bintu byo byari bimaze ureba kugira ngo hagati y'abana bahazemo amahara kubiri hejuru ya nyina ariko ubu abana bose bari ku ruhande rwa nyina bose ubwo bagiye ku ruhande rwa twembi nanga se ku ruhande rwanjye ubwo rero ukumva ko ari no ku ruhande rw'ababyeyi be n'abasaza be bavuga ko mbeshera umwana wabo ubu bose bamaze kubona ko ibintu binavuga ari ukuri icyiza ahubwo tunongeye kubona ni uko umwana w'umuhaye imbabazi muga ngiye kukubaza ikibazo ariko mbariza na rubanda bantumye ndetse mfitemo n'umuntu wakuntumenye uyu munsi bahari bivuga yuko akenshi ibintu mukora hari abantu benshi baduhamagara tubwira bati kanaka twaravuganye tuvugana amafaranga ntiyongera kunyitaba cyangwa ntiyamvura ni ibintu bimaze kuvugwa kenshi wenda aho ndahagaze nahigereye njye abantu bamvugisha mbabwira yuko umuntu tutibonaniye nyine utandenganya ibi byo bikoze ndeba hanyuma wowe abantu bavuga yuko hari abantu batanga amafaranga ntibabavure cyangwa ntibabakore ibyo babijeje ku giti cyawe ku buvuzi bwawe wowe mwawe ubwawe ukora gute kugira ngo abantu babashe kugira icyizere nibyo nanjye hirya y'ejo hashize ibyo bintu narabyumvise
umuntu arambwira ati ambwira ikibazo gisa nk'icyo neza neza, ariko mu cyo naje gutahura birashoboka kuba hari n'abantu biyitirira ko bari kuvura batari kuvura. Gusa sinahita mvuga ngo babikoze gutya ni ba runaka, nanjye ubwanjye ndacyari kugira ngo menye ubundi byaje gute n'iki. Ariko ikindi cya kabiri, njyewe ntabwo ndahura n'iyo kesi. Mbere yuko njye ninjira mu kuvura umuntu mba nabisuzumye. Iyo mbonye ko ntamushoboye mpakanira bicyari kare. Iyo mbonye mbishoboye ndakomeza. Iyo mbonye we yibeshye ko ari kwivuza afite ikibazo cy'indwara ya gakondo atari gakondo, nabwo ndamureka. Yego, niyo cyaje kugaragara birashoboka kuba hari abantu biyitirira ubuvuzi, kuko njye wabimbwiye yanabimbwiye turi kumwe. Urumva twaganiriye byinshi, bigaragara ko hari nk'abantu biyitirira abavuzi atari bo. Ngaho wabwira ikintu abantu bakunda kugana abaganga cyangwa abavuzi gakondo, ukagira ikintu babwira ku buryo bamenya gutandukanya umuvuzi gakondo wa nyawe ndetse n'utari uwa nyawe, kuko urumva we niba uvura hari undi ukwiyitirira, hari undi uvuga ko ari umuganga kandi atari umuganga. Abantu bakurikira cyangwa bifuza ko mubafasha batandukanya gute umuganga n'ubabeshya? Mbogeye ntabwo ndahwema kubivuga. Buri gihe iki kibazo njya gisubiza muri ubu buryo: umuntu uzaza kwivuza iwanjye turi kujyana akampa amafaranga ye simuvure, azagaruke nyamusubize. Ari hanze se wayamwoherereza? Ari hanze, ubundi mbere yo kuvura indwara kwanza umuntu arasuzuma. Iyo usuzumye ugasanga utayishoboye uramuhakanira? Ndamuhakanira byihuta. Ahubwo rero umukobwa wanjye cyangwa umuhungu wanjye cyangwa muzehe igishakira mu bitaro bya kizungu, bino bintu si bya gakondo. Niba mbyumvise neza, ubwo rero hari nkuko muvuga ati twe turabavuzi ba gakondo, ngiye nkunda no kubita abapfumu cyangwa abarozi, mbona mukora ibintu biteye ubwoba, mujye mwihanganira kubivuga gutyo. Ariko ndimo ndiba bakomeje uvuga ati iyo nsanze ntavura ibintu ndabigenza gutya na gutya. Ibyo ari byose numvise ushobora kuvura nk'ibintu byinshi cyangwa se ukemura ibintu byinshi, wabitubwira wa mugana usanga hari n'abantu bavuga ati ko tubonye ibyo, ubwo ntihari n'ibindi. Ndwaye iki yakimvura? Yego, indwara ubundi za gakondo zigira ibyiciro bibiri, ariko mu bundi buryo ni na nyinshi. Ariko uburyo bwumvikana buri kirere ushobora kuvura wowe. Reka tujyane. Hari indwara zituruka ku myuka bategeka, turi kumvikana. Hari n'indwara zisaba ko umuntu agira icyo akora kugira ngo agire ikintu kibi kikubaho. Hari n'izo umuntu ategekesha umunwa we. Umuntu akaba yagutegeka ati iyi modoka iguture mu birometero nka 5, bigashoboka. Hari n'uwa undi uzafata akana kaza kakahashyira wahanyura kaba birarangiye. Ubwo urumva abo bantu batandukanye. Noneho indwara buriya zisa nkaho ari nge mukama wazo. Indwara bategeka, umuntu akategeka indwara ikakubaho uri i Burayi, bihuherano bivugwa, umuntu akabitegeka bikagufata uri muri Amerika, bikagufata uri mu Budage, bikagufata uri mu Buhinde, bikagufata aho waba uri hose, aho nabo yabitegekera hose bikakugeraho. Bijya okay, niyo wabivuga gutyo ubwo nge nabyakira gutyo, ariko sibyo. Nizitegekwa kugira ngo binogere abantu kubyumva neza. None nk'iyo umuntu yibwe wagaruza ibyo yibwe? Iyo umuntu yibwe ibintu bye nshobora kubigarura bitarengeje amasaha 9 babyibye. Amasaha 9? Yego. Ariko reka nanone nkomeza, ashobora no kurenga ariko bikiri mu maboko y'abantu 2 cyangwa 3. Reka hano nkumvishije nshaka kuvuga neza. Urugero umuntu akwibye intama, arayibaga, iriweho n'abantu 30. Ngewe nohereje imbaraga zanjye b'abantu bose nsanga ari ibisambo. None se ubwo 30 no ubwishyu bwafata abantu 30 no kujya kugura indi hene wahitamo iki? Wahitamo iki? Okay, niyo nama ngira abantu. Ariko ikiri mu maboko y'umuntu umwe niyo yabimaze iminsi 7 nayifata. Ariko bamaze kuyisangira gutyo byagenze mu nzira, ba bantu bose baba ari ibisambo. Kandi nabyo urabibona ukavuga ati intama yawe ndabibona nkakumwa gusona nkubwa nti nubwo bayibye dore bayibye hari ku mugoroba, ariko dore yabazwiriweho n'abantu 20-30. Ariko icyo gihe afite ubushobozi bwo kubakurikirana yavuga ati okay, aramutse ambwiye ati noneho ngewe mfite ibisabwa byose, atitengwa nubwo ari ihene 100,000 bari mu 1,6 miliyoni, akavuga ati genda bashaka, nahita mbamuzane direct. ubwo urumva abo bantu bose baba ari ibisambo. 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 Abo bantu bose baba ari ibisambo.
muri abarozi nubwo hari abantu bibera hanze bakunze kura n'ibibazo nk'ibi by'uyu mugabo yahuye nabyo, gucana inyuma cyangwa se ngo umugabo wanjye bamutwaye cyangwa umugore wanjye yahukanye nshaka kumwikubira. Hari utubazo two mu ngo dukunze kubaho nk'utwaye kuri uyu mugabo. Abari hanze bo dusobanure neza, wavuze iby'ifoto ariko ntayisobanuye neza, niba ari ifoto uyikoresha gute, iyo miti nimba nayo ujye uyikenera, imiti uyikura hehe kugira ngo ubashe kuvura nyine byimbitse. Mbona kuvuga ngo icyo warumbajije umuntu tutari kumwe, hari uburyo ngeramo mbafasha kandi barakira. Wenda bazabona iki kiganiro n'umusibe ejo hari abantu twari turi kumwe wanjye, kandi ndakeka ikiganiro wenda bazanakibona. Abantu bari hanze mfite ukuntu mbafasha nifashishije ifoto yabo, uko burya ifoto y'umuntu niwe muntu nyirizina. Abanyarwanda kera bahatarabaho gufotora baravugaga ngo ni umuzimu wa runaka. Icyo muri kucyumva, nta umuzimu wa runaka, ni ikintu gisa nka runaka. Buri ifoto yanjye, reka we nkureke, ifoto yanjye ni umuzimu wanjye cyangwa ni njye. Rero iyo mbashe kubona ifoto ya wa muntu, buri muntu mba mufite mu biganza. Imiti uyikura hehe? Imiti iva ahantu henshi hatandukanye, hari iyo dukura muri Congo, iyo dukura muri Tanzania, mu Uganda. Cyane cyane nk'ubu hari imiti dukoresha nk'uduhu tw'intare tuva cyangwa byakunda mu Rwanda zihari wazibara utifashishije ibindi bihugu ntiwarubona. Twebwe urugaga cyangwa abavuzi gakondo baba baziranye. Nshobora kubanza umuntu wa Tanzania, wo muri Kongo nzi, nambwa ni hano iwanyu haboneka umuti umeze gutya na gutya, muri Kongo haboneka umeze gutya na gutya, tugatizanya amaboko. So ngira ngo nta bindi byinshi giyewe nakomeza kubaza, ndumva hari ibyo mukoreye aha ngaha ku Karubanda. Ubwo ni ibyo abadukurikiye ibyo buryo nabibonyemo, njye ndumva reka nginsoreza aha ngaha. Akantu kamwe nashaka kubaza muganga, akantu bavuze ngo urabanza ugasuzuma. Gusuzuma wishyura, boherezeho gusuzuma, nimba gusuzuma bayohereza abarangahe, kuko hari abantu badukurikira bashaka kumenya ngo uriya muganga nifite nimero ze, ndaba wenda afite amafaranga naya yo kunsuzuma, cyangwa se ndishyura nyuma yo kunsuzuma. Uburyo nyine bwa fagitire wowe ubufata gute cyangwa wishyura? Biterwa n'icyo umuntu yisuzumisha. Nshaka kungarurira kuko ni indwara nizingana. Icya kabiri, n'amafaranga aratandukanye, bikanaterwa nanone ubushobozi ufite we ku giti cyawe, kuko abakama baba babireba, bikanaterwa n'aho uri. Niba umuntu ari muri Kigali hano urugendo rw'isaha imwe cyangwa iminota 30, niyo nakoherezaho imbaraga zanjye, urumva si bizaba nkaho nohereza umuntu muri Australia cyangwa hehe, nawe urabyumva. Yego. Rero umugabo wakoze cyane kudusobanurira byinshi bitandukanye, ngira ngo nadukurikiye babyumvise.